Previously on season 2 episode 66. Ko nzi ko ibintu byose hano ari amahoro. Ariko umuntu wabaroze n'umwe. Umuntu ndugiye umuryango n'umuntu umwe. Ngo nzamumenye mvuga ngo ndajya kuvuza mvuga ngo n'umuntu umwe wandugiye abantu. Bite byane. Mbabarira rekera kurakara urabizi rwose. Nge simba nshaka kukubona warakaye. Twakoze. Kuki mubikora nimba muzi ko mutashaka kumbona narakaye mwarangise mukabikora no kubera iki? Si document yo gufata? Yego. Naguhaye karibu? Mu rugo. Biba wowe wagenda ukazifata nta kibazo. Really? Nsanga hano. Watingende mubwira ahita nagusanga hano. Yeah. Namubwiye ahubwo nuko we yanze kwinjira sinzi. Ariko n'umuntu tugenda tuje kureba document zo mu kazi. Ese hagati yanyu mwembi n'induvugisha ukuri umwe aravuga ati ntaga byari ngombwa ko ninjira nawe uti namubwiye ngo aze arabyana ninde ndi bwumvire. Yagiye hasi cyane kubera amakuru ntarifite ariko namwe mu bitiza umurindi ariko byo tubyure byo gusabye imbabazi vraiment nta kibazo rwose. Wenda bo kujya mu byumve neza genda ashaka nyine shiri wanjye akwibire nko muri make twahuye nyine ibibazo twagiye duhura nabyo nta kibazo nambwira vraiment kandi Cedric wisanzure uri mu rugo kandi kuba naguhamagaye seke nkuyumvamo mu muryango sinshaka kongera kuducika sinshaka ko uzajya unyura hano niba nakubwiye ngo dore kwaso kurebe ku ruhande ya proud yasobukwe proud yo muri runo rugo ushite wajya ubazana nta kibazo nsobanura ubundi mwebwe ubundi hagati bite byanyu bimeze gute. First of all murakoze kuba munabanje present excuse. Yego koko nibyo nkuko wabivuze habayemo maratanga nyinshi natwe haza kubamo ikintu cyo kubura communication ihagije. Ngiye ku bwanjye ntago nkuveba ntago mushinja icyaha n'undi mubyeyi wese ubasha kuba ya protecting umwana we cyane cyane yari umukobwa mwiza nk'uyu ari n'imfura yabyumvikana ko ugomba kumuproteja mu buryo bwose bushoboka. So uko bimeze rero nahuye nawe kwihangana birananira twari muri siporo I think kwihangana birananira ndamukurikira mwoga bunono ntabwo yari azi ngo hari umuntu ndi inyuma ndamukurikira mpaka ageze mu rugo ndahabona mbona ni urugo rwiza rukize udafite icyo rubuze donc uhita ubibona. So ndavuga nti kugira ngo mbashe kumenya uyu muntu mu mutima we niba kuko ari umukobwa mwiza nk'uko asa ku isura ari nako umutima umeze navuze nti reka nce mu isura y'umuntu udafite ikintu na kimwe bituma ngewe niyambura aya mashati ubona n'iki byose nambara imyenda iciriritse njya gusaba y'akazi ko mu rugo. Iraza kuwenda ni histoire isa nkaho wagira ngo ni movie ariko ni histoire ireheye. So njyayo ari se buriya kamazina namugushimiye bana umukobwa mwiza ufite umutima mwiza uzi guca bugufi ariko ibuka kari njye mubyaye buriya afite abikomora njyayo nsaba akazi nk'umukozi wo mu rugo aranyemerera ambwira ati n'ubundi twari dukeneye umukozi ngwino. Ibyo byose nabikoraga kugira ngo njye mbasha kumureba kumana nawe ko numvaga ntari bubashe kubaho adahari. So haza n'imbogamizi nyinshi urumva ntabwo biba byoroshye guhita wiyumva umukozi wawe plus umuhungu n'iki ariko kubw'Imana buriya urukundo iyo hajemo Imana biroroha. Navuga ni ntabwo ari ingufu zanjye cyangwa ubundi buranga cyangwa ikindi kintu nakoresheje ahubwo ni ugushaka kw'Imana yashatse ko duhura. So Alice muba hafi gutyo yakenera akantu nkirukanka akazana gutyo tugenda tumenyerana biza kugera kuri stage yuko mugaragariza ko mukunda. Ese ubwo agatanga business yawe ntabwo ari ko kubigenderamo. Bien sûr absence yanjye yaragaragaraga cyuho cyaragaragara muri business ariko nabwo afite abandi bantu bikurikirana uretse ko icyo gihe ntabwo natekerezaga business cyane icyo business natekerezaga n'umukobwa wawe
ubwo haza kugera igihe Alice turakundana ndabimubwira aranyemerera ntiyangora arambwira ati igihe tumaranye hano umusore w'umwana mwiza uranyubaha umba hafi ngira inama uramfasha nta kitatuma njye nawe dukundana ariko hazamo imbogamizi nyine ikintu cyari kinzanye nkagira ngo mbabaze aho ibintu bigeze ibyo mwanyemereye gukora aho mugeze mubikora cyo wowe humura ntugire ikibazo kuko njyewe kuri Shalom rwose natanze raporo nziza izamufasha mu rukiko kandi usibye ko nta naho nigeze mbeshya kuko ntawe nigeze aburana nta kintu nigeze aburana so ahubwo ikintu gisigaye nuko Alice na Cedric bagomba kubikurikirana bakamushinjura kugira ngo azasohoke ari umwere ariko ubundi ibindi kandi ntugire ikibazo unabyizere cyane ko bizacamo nta kibazo azasohoka ameze neza byose ni mwebwe mwabigiyemo mumbwira ngo ugende kubimubwira none ureba ibintu ntabwo uri kumurekura ngenda hangayitse oya ntugire ikibazo yaba abavandimwe ntabwo babashije kubyumva ariko with time bagera barabyumva ibyo biva mu nzira haza kuzamo rero ikibazo cy'umuntu witwa Shafi araza aratubangamira aratugora bivaho haza uwitwa Shalom ntazi iyo yaturutse wavuye za Burayi ndavuga ntangaho amanota ndayabuze iyo umusore w'umukobwa ari kuriya w'ibigango ufite amagambo menshi Priscilla navuye i Burayi urumva haba harimo n'amafaranga n'iki byose hazamo n'akantu kuko bakuranye imiryango iziranye icyo kintu kibanza ku ngonga ariko nk'uko nabikubwiye iyo ibintu birimo Imana birikora so ikibazo cya Shalom biragenda biratugonga bihagije bitubera umutwaro ariko tugera aho ngaho turabirangiza birakemuka biva mu nzira mu gihe rero tuvuze ngo turi kwisetoringa gatoya ngo duhuze ingufu n'urukundo n'umubano wacu uzamuke nibwo hajemo kesi yo kumva ko ababyeyi batarimo kubyumva yari yasobanuriye ati buriya ababyeyi ba Shalom ni inshuti z'akadasohoka na muzehe wanjye kandi hari igihango bahanye kandi icyo gihango buriya famiye zacu turi abantu baguma ku ijambo twatanze n'amapromise twatanze nkajya mu cyumba ngasenga ngapfukama nkavuga nti ibi byo ndabikira muri Edeni ndi umukristo so nkasenga nkabyereka Imana nkavuga ni Imana uyu musaza utarimo kumva urukundo rwanjye na Alice mugenderere icyo gihe ntabwo wavuga ngo uyu musaza aravuga ngo iki gisaza byabaga ari ibintu byose ntabwo byabaga bivuga mu isura nzira avuga nti uriya musaza koko kwitambika urukundo rwanjye ariko nkavuga nti ntabwo nzacika intege ntabwo nzahwema gukunda Alice birakomeza rero kugeza ubwo abibabwiye ntimwabyakira neza nk'uko nyine twabitekerezaga ntimwabyakira neza ukira aho ngaho uranamwirukana mu rugo ndasitaragoringana nawe kumva ko ndi kubana n'umukobwa iwabo batabyishimiye mvuga ejo umuzehe azanahamagara polisi nsanga aha usanga bibaye ibindi ariko thank God ko mutabigejeje kuri iyo stage so nkajya mubwira nti ariko nyaboneka tuzicaze muzehe tumusobanurire wenda azumva ko abantu bakuru ni abantu iyo mwicaje ukamusobanurira neza uko bimeze agera bakabyumva nibwo twagerageje cyagiye kuza hano buriya twe dufite byinshi byo kukubwira ngo rura rujijo rwose rwa Shalom n'abandi ruveho ariko iparike wenda wari ufite n'abantu bo ku kazi iparike wari ufite umujinya ndavuga nti okay bari umuzehe yadushwishurije kuri akadusohora reka tubihe umwanya kera kabaye numva madamu na Paris ufite uburenganzira bwo kumwita uko ushaka bijya abantu bakundana bitana ukuntu bashaka byo ntabwo ari ikibazo nuko rero mbonye mumuhamagaye ngo uradushaka ndiruhutsa okay wenda ibyo nibyo tubyihoreye ariko si ubwo hagati y'ibyo byose byagiye binyuramo ku ruhande rwanyu no ku ruhande rwacu mwebwe hagati yanyu muri migambi iki murapanga iki papa twebwe muri aka kanya ikintu twifuza ni ugukora ubukwe
tukabana mudushyigikiye imiryango mbese twishimye twese twashyushye muri make dukeneye umugisha wawe mbere na ubundi ibindi byose njye icyo ngambiriye ni uguha umunezero n'ibyishimo umudamu wanjye ari we mukobwa wanyu kandi n'ubukwe imyiteguro igeze kure by the way ndakeka bizagenda neza Cedric benshi igitsina gabo akenshi baba bizeza abantu ibitangaza nanjye data uko namwijeje ibitangaza turikumvikana ariko kwizeza ababyeyi ibitangaza no kubigaragaza no kubikomeza mpaka muvuye muri buno buzima ni ibintu bitatu bitandukanye kuri ibyo rero ngiye ikintu mushakaho mvuga izabingiro turikumvikana uramubona uko ameze ejo sinzajya kumureba nsange amagufa aranamye hejuru bimeze gutse nkuko nabibabwiye narutangiye mbasaba imbabazi no kuri akanya ndacyakomeza kuzibasaba ntabwo nakwitambika noneho kuri aka kanya ko namaze kumenya ukuri ntabwo nakwitambika mu rukundo rwanyu urakoze papa mwereza ikiganza nanjye rwose mbahaye umugisha wa kibyeyi urakoze cyane kumvikana uzagende mu byare hungu na kobwa kandi rwose muzagwiza amatungo mugwiza amashyo buri kintu cyose kandi noneho muzagwiza abantu burya abantu nibwo butunzi bwa mbere ufite ibintu nta bantu mufite nta kintu byaba bimaze ngiye ku bwanjye k'umuryango umugisha ndawubahaye ahubwo uyu munsi nari ngusegereje nisanzure rwose usibye ko no mu mudugudu w'iwanyu nyine niwe muntu ugerageza gukumira icyaha hakiri kare nk'urubyiruko ko dukora ubukangurambaga ahantu henshi so dukangurira abantu bose gukumira icyaha kitari cyabo mu rubyiruko rwose ibaze ko ari wowe twamaze gufata neza nk'umuntu utangira amakuru ku gihe so ukwiye igihembo na biriya rero bya Shalom humura rwose warakoze cyane kumudushyikiriza ndabizi neza ko biri buze kurangira neza kandi ntugire ikibazo courage ubwo ni ukubwira Cedric na Alice bakabijyamo Cedric na Alice nicyo kintu nibo basigaye gukora gufata umwanzuro wa nyuma bakamushinjura ubundi agasohoka neza kandi ndabongera ngo twarabiganiriye rwose bavuga ko bemeye kumuha imbabazi so basigaye kujyana hara mu rukiko bakamushinjura Shalom agataha ari umwere akajya mu buzima busanzwe nk'abandi bose ubwo ntacyo reka ngende kubabwira kandi mukomeze mugire akazi keza sawa giho courage kandi Angela. Hello. Kuchubitese. Sava. Amakuru. Umeze neza? Umeze gute wowe? Nanjye ni sawa, meze fresh. Ndakomeye. Nabonye imirimo bikomeye. Amanyarwanda kwiba by'akazi. Ndabona akazi ni kenshi pe. Makuru y'imisi. Ni meza, umeze gute se? Ndaho, nahimaze iminsi nanjye bize kubera akazi kenshi. Ngira ngo ariko nubwo nabaye bize cyane nakomeje kuzirikana gahunda yawe wabwiye. Uvuze bityo ndibuka. Basi nizere ko basi. Ucyumve ko nicaye gutegereje. Oya wo mwana ngiri impungenge. Seriye? Nanjye nabigize ibyanjye rwose birampangayikisha. Se wumva? Nagutindiye ahubwo reka. Seriye? Dore ibyo wasabye ngiye. My God, Shafi. Ubundi niwe nashakaga. Nubona uretse gato. Shafi. Se wabonetse mu 600? Yego, 600. Nongiyeho magana n'ubu. Oh, Shafi no. This is Shafi. Kibazo kabisa. Mana yanjye. Mva numvaga ningiye uri kumbeshya. So. Huya. Mva. Kunani bunye uzacakira igihembo tubona ko igihembo.
nguki nanjye kuzanshakira igihembo use ni ikihe gihembo ushaka ubundi utekerezeho sinzi ubwo niwo nawe uzaje surprise uzankorere surprise niyo amafaranga umana cyane nagejeho n'amagana ane kabisa nyitware ngo utubazo ufite udukemure witonze neza subiza ibintu ku murongo niba n'ibyangiritse ubundi rero kamukesha fe waza tukaganira bya bindi numva subona ubu ni iki noneho waburaga na mbere yose niyo cyatumaga okay anyway reka wenda two kubitindaho cyane nashaka gusaba ahubwo aga serivisi nashaka gusaba yambwira akayiga serivisi icyo nashaka kumufasha sinzi niba nakugoye wanyumira kubwira umfasha yewe nshaka ko mfasha kabisa kandi nimba serivisi kandi iyo potential nyikuzi yuko ibyo bintu wabishobora ugendeye uko mubona yambwira pe mbwira pe ako ga serivisi z'ukumvaga we mbwira by the way ubundi mu isanzwe akazi kanjye ni ubumaneko akazi k'amaneko ngira ngo wenda ntabwo wari ubizi ariko niko kazi kanjye maneko kandi mugize ubwoba se mura ntugire ubwoba nta kibazo ni mpamvu ntabwo ari akazi umuntu agenda abwira buri muntu wese ubonetse nta nubwo ari n'akazi ngenda ushaka kundiramo ngo ubinsomemo kaba ari akazi gakorwa mu buryo bwihishe rero impamvu mbikubwiye nabwo mbwa ko mbikubwira kubera ko abayobozi banjye bo hejuru baguhisemo abayobozi bawe banjye abayobozi banjye bampitamo iki baguhisemo kugira ngo dukorane nanjye mbe maneko bisa nkabyo bisa nkabyo ariko turakorana uburyo turi buze gukorana muri nibwo nshaka kukubwira icyambere na mbere kandi relax ukumva ko hari igihindutse mu mikorere yawe akazi kawe n'ubundi stili karacyari kakandi ntabwo ari akandi kazi navuga karenze shana ko urumuri rwari rwinshi rero kwirirwa nibyiringira amaso naje gusanga atari ibintu kwa amaso yawe ko yapfuye karishe ukiri muto yamenye azabona ariko ntabwo yapfa arabona umwana wanjye wamubonye iminsi wacu hano se ikibazo bite kwaza duturaho uruye kandi namwoheje guprintinga ariko sinzi niba wabikoze nabikoze neza betiza naramutse neza reka sire gutyo wavuye mu rugo wambaye muzamushobora ni mu bihe bye ari mu bihe ni iki kikuzanye se ni iki kikuzanye nyine nari numvishe bise ari hano ariko bya bintu nabiprintinze nabishize muri ofisi ruguru nakubwiye ngo bihereze Pucuri abishyire muri machine nibyo namuhaye wabaye Pucuri okay bimeze bite uranshaka ndamushaka mwembi bya serious mbwira ntacyo reka mbe ndetse ibingibi uvuze ngo uranshaka none waje wigize umwana mwiza n'utwo twara twawe ugira gutya mvuga ni karabaye uhita umenya ko hari ikintu hagiye gushya byagenze bite se none umwana yanjye hari umuntu wari wambwiye ngo ariko arakohereza ngo email yiwe kuri email yawe sinzi niba ariyo kohereje nicyo ntacyo ndaza kuba mbisubiza nyine nashakaga nyine kubinginga mbasaba nyine kuri bya bindi bijyanye n'ibya Shalom mwambabariye ko mbinginze umuntu w'intare nyine mukabingiramo mukabimurira basi Shalom bakamurekura ese gihoni twakwemereye ko tubikora usanze madamu ari byo agiye ari kumbwira ahubwo ni nabyo tugiyemo usanze ari byo ari kumbwira tugiye twari bikwemereye kandi nkuko twabikwemereye tugomba kubikora rero uburyo ushaka ko dukoramo ndashaka ko uzajya unekera ibikorwa kuri kano kazi kanyu rwose ibintu byose bikorwa ibihavugirwa ibihakorerwa ukajyamo raporo umunsi ku wundi neka ukaneka ibikorerwa mu kazi kanyu hano byose umunsi ku wundi kandi ukirinda ko hari umuntu umenya ko icyo kintu ari kugikora kuko
ni akazi gakomeye kanakwicisha. none se shafi nika iki hari uko umuntu yanika ariko nyine nanika iki icyo ugomba kuneka ni uko uburyo byose movement zibera mu kazi kanyu yaba ari abinjira hano ibyo mugabo aganira abaganira n'abayobozi banyu ibyo baganira wowe ukajya ugerageza kumenya ayo makuru umunsi ku wundi kubera yuko barakeka ko hari ibyo bosi wanyu ashobora kuba akora kandi bitemewe binyuranyije n'amategeko cyane nuko bimeze shafi ubundi njye branch urabona iri hano hejuru n'ibyo shabyagora nanjye byashoboka kuko umva ko tugiye gukenera deal wowe ntugire ikibazo sibyo nzajya ngura amafaranga miliyoni ku kwezi miliyoni y'amanyarwanda miliyoni buri kwezi ugomba kuzajya ubona miliyoni rero wowe icyo usabwa yanjye yawe atakuye n'aka kazi ayo ngayo ni ay'akazi ndi kuguha ukora wowe kandi ntabwo bigoye sibyo iyo ukora kano kazi k'umaneko cyane na mbere wirinda kugaragaza ko ufite ubwoba cyangwa se ukuvuga ngo urakomeza ritime rusanga ukoramo akazi sibyo kubera ko n'ubundi wajyaga wumva ibivugirwa mu kazi kawe bihakorerwa icyo yakwaga nuko wabibikaga umukozi sibyo ubona nanga aciye gukora hiyongera ko kuvuga ngo no kujya ubyumva no ukabinzanira mu gihe cyo kubyumva ukabigumana mu kazi uzajya uza ubimbwira no nanjye mu kazi kacu dufite uko dukoramo iby'ingenzi tukaba dukeneye ibindi tukabyiborera ukabikora kandi neza witonze ntabwo ubuka byo ndi kubyumva ariko imbogamizi harya ni miliyoni ntugire ikibazo miliyoni ariko ntabwo ugomba kubibwira ibyo ndabyumva ariko nari ngiye kubitekerezaho nta kibazo ariko wibuke ikintu ngiye kubitekerezaho nzakubwira sawa ariko wibuke ko nta wundi muntu ugomba kubimenya ahubwo mva nyine merci shafi ubundi ni ikintu kinaburaga mbasa ahubwo reka mbanze ngende nyakurisha icyo nashakiraga ubundi ibyo tuzaba tuvugana sibyo oya kagende nari bisyo ako ngo ushaka imbwa yitega inyama koko kahise gasara karayagaye urarumva yakize ariko ubu hano budire ndi kuyikora neza reka nze munyuremo ubundi bakoremo akazi neza bazisanga nta kintu kimwe bafite niko bimeze budire ndayikoze tugiye kujya ku rukiko ahubwo se ntabwo tujyana ngiye mfite ubwoba ariko igihe umuntu w'inkumi nkawe ugira ubwoba mu rukiko se ubwoba ubu urumva ashobora no bazamufunga kandi tugiye kumushinjura nibyo turi mu gihe wigira ubwoba tubirimo nta kibazo mwebwe mugende muraza kumbwira ibintu byavuyemo ariko ngende umutima wanjye ntawo mfite numva wagira ngo ibisiga byawe utwara aya mapenzi ikindi kandi ukiri muri ayo mapenzi umugani wa sheri wanjye ukiri muri ayo mapenzi ngo ufite ubwoba igihe umenye ko papa atishimiye iby'urukundo rwawe na Sharon icyo kimenye yakibwiyeho ari no kuntonganya cyane ababaye pe ababaye muze wanyu ndamuzi mumuhe umwanya mumuhe igihe bino binazabyumva nuzi aho byatangiye ibyanjye nawe ubu se bigeze gasambugani nawe nanjye sinari nzi ko nakumva ko Sharon ugomba kumurika agakundana na Gihozi wenda na papa azagera ubundi hari ibintu abantu tuba dufiteho ubushobozi bwo guhindura cyane iyo bije mu rukundo nta kintu na kimwe uba wakora ngo uhindure umuntu wakunze nta kintu wakora ngo umuhindure wowe uricara ukabirebesha amaso gusa kuvuga ibintu bya nyabyo naho ibintu bya papa byo nashake ngewe nabisubiramo ariko nawe ukora tansiyo buriya Gihozo reka nkubwize ukuri ibintu byo gukunda urambarara gutyo gusa utabanje gutekereza uzabanza urebe neza Sharon atazaguhinduka nyuma
noneho dore depression yakwica mukuru wawe niyo wagora. Mana nyagasani igiho ndagusabira yego naje gusanga wa mugani byo kwivanga mu nkundo z'abandi nabivuyemo pe. Ubivemo burundu. Nabivuyemo gusivumura. Urukumva ko Cedric waba ari kubyumva neza. Oya nabivuyemo pe gusa Imana izagufasha. Imana izagufasha. Shalomo ntazakwihinduke ngo ubone urimo kumuhindura wowe uwamuritse kwa. Reka expecting ko bizagenda neza. Ariko nyine nk'umuntu mukuru nawe ugomba kureba side zose. Ukavuga uti bigenze neza sava ariko bitanagenze neza nabwo nabikora iki cyangwa nakwitwara nabyitwara. Ugende ngo urukundo rugutware nk'umusazi unanirwe kwisigariza akantu gatoya byibuze niho depression ziva. Ugasanga wimariyemo umuntu yaguhemukira ugasanga urasaze. Wese kutabitekerejeho ujya gukunda ngo erega njyewe ndumwizerwa. Nanjye rero ndumwizerwa ntabwo njya mbabazanya. Twebwe rero shoro ngiye ko nagiye mu rukundo ngarambarara na shoro mutwara arambararanye na yego sawa mirambararo mwe mukomeze mwirambararire gusa namugende basi mu muvugire hari oya reka tugende turebe uko bimeze kandi ngenzi procedure zose ukuntu zigenda biri mu rukiko umuntu bamushinja ibyaha runaka abo yabikoreye bakaba bahari bakamusabira imbabazi cyangwa bakamuha imbabazi imbere y'abajije cyangwa bakamubwira bakavuga ko bamubabariye uwo muntu baramukora agataha nk'uko twabikubwiye igihano kinini yabona ni nko kumuha iminsi 30 ariko isubitse kandi bumva ntacyo biba bitwaye no kugira ngo urukiko rwerekane ko ruba rwakoze akazi byose. Oya nta kibazo humura biragenda neza kandi amahirwe kandi ubwo bwoba ufite ntago ndumva nta shingiro ry'ubwo bwoba rwose. Sibyo ubwo mbego maze kumbwira ukuntu byagenda. Sheribite aho se we umujinya ntushira. Reka nkwibwira amakuru meza. Ubu ngubu njyewe n'abana banjye twunze ubumwe